Burya kuribwa mu gihe cy'imihango ni ikibazo kizengereza abagore ndetse n'abakobwa, ariko nibyo tugiye kuvugaho kuri uyu munsi. Ibizwi nka menstrual cramps cyangwa kuribwa cyane mu gihe cy'imihango ni ikibazo kigenda kibasira cyane abagore benshi ndetse n'abakobwa, ariko hari ibimera n'ibyatsi byagufasha mu kugabanya ubwo buribwe kandi bigakora neza ku mubiri wawe ntibikugireho ingaruka. Dore bimwe rero mu bimera tugiye kuganiraho hano ku Ikibazo TV. Nk'uko maze kwimenyera, iyi nica nibagezaho amakuru agiye atandukanye ku buzima ndetse no kwifashisha ibimera mu kwivura indwara nyinshi zigiye zitandukanye. Hano rero hano niba utarakanda subscribe umenya yuko ibiganiro nk'ibi ngibi ntago uzongera kubibona, kandi biba byiza iyo ufashije na bagenzi bawe batamenye aya makuru ukabasharinga iyi video nabo bakagenda barushaho kubibona. Uyu munsi nk'uko nakwagejeho imiti igiye itandukanye, imiti ituma amenyo yanyu asa umweru, imiti ituma utongera kunuka mu kanwa, imiti ituma utongera kunuka ibirenge, imiti ituma ikuraho ibiheri mu maso yawe, imiti ikuraho inkovu, yewe ni imiti myinshi twagiye tubarangira mugira ngo nk'uko mwayibonye cyane abatarayibona magende barushaho kugenda bayibona. Ni imiti myiza cyane nagiye mbarangira twifashishije ibimera. Hanyuma uyu munsi munyemerere mbabwire ku bimera byagufasha mu kwirinda kubabara mu gihe cy'ukwezi k'umugore. Hano rero urifashisha ikintu bita tangawizi cyangwa ginga. Burya tangawizi ifite ubushobozi bwo kugabanya ububabare no kugabanya inflammation no kubyimbirwa, bityo ikagabanya n'ububabare bwo mu gihe cy'ukwezi cyangwa mu gihe cy'imihango. Tangawizi ibigufashamo. Rero wambaza ati wabikoresha gute? Ikintu ugomba gukora ni ugukata tangawizi nshya ukayishyira mu mazi ashyushye mu iminota 10, warangiza ukongeramo ubuki cyangwa indimu. Ushaka utabona ubuki ariko ukabona indimu, ndakeka indimu nawe utayibona niba bikenewe. Unwe inshuro byibuza 2 cyangwa 3 ku munsi mu minsi ya mbere y'ukwezi k'umugore cyangwa mu minsi ya mbere y'ukwezi. Icyo gihe menya yuko wivuye ikibazo cyo kuribwa mu gihe cy'ukwezi k'umugore wifashije iyi tangawize ibigufashamo. Hanyuma rero ushobora kutabona tangawizi ukabona icyayi cya miti. Icyayi cya miti nacyo iyi miti ifasha mu kugabanya ububabare bwo mu nda no gutuza no guturisha imikaya yo mu nda. Hanyuma ukuntu uba ugomba kubikoresha ni ugufata ibibabi bya miti bikiri bishya, warangiza ubishyire mu mazi ashyushye mu minota 5 ndetse n'10. Nurangiza unywe icyo cyayi cya miti 2 cyangwa 3 ku munsi. Muri icyo gihe uri mu kwezi menya yuko uyu n'undi muti wakwifashisha ukabasha kwivura ibibazo bigenda bikugariza mu gihe uri kubabara uri muri icyo gihe cy'ukwezi. Hanyuma ushaka no kutabona ibyo ngibyo ukabona n'imiti mbagenda babwira cyane cyane nk'umuti witwa basile cyangwa umwenya. Umwenya burya nawo ukungahaye ndetse unakungahaye ku munyu witwa calcium. Iyi calcium kandi niyo igufasha mu kugabanya imikaya y'inda yikaye. Rero iyi mikaya y'inda igenda irushaho kukubabaza muri icyo gihe urimo urasohora ibintu byinshi. Icyo gihe ushobora kuba uri mubabara cyangwa uri kuribwa mu gihe uri mu mihango. Menya yuko iyi basili ikungaye kuri calcium igenda irushaho kugenda kugufasha. Ahubwo ukuntu ugomba kuyikoresha ni ugufata ibibabi bya basili cyangwa ibibabi by'umwenya, nurangiza ubishyire mu mazi ashyushye, nurangiza unwe icyo cyayi cy'umwenya inshuro 2 ku munsi mu gihe wumva urimo ubabara muri uko kwezi kwawe. Hanyuma nukoresha ibi ngibi menya yuko n'uyu n'undi muti kandi wabona hafi yawe. Ubwo ku bantu batuye nko mu cyaro cyangwa mu bindi bice bigiye bitandukanye byabafasha cyane kwifashisha uyu mwenya ukawushyira mu mazi ashyushye, warangiza ukayanywa inshuro 2 ku munsi igihe wumva urimo urababara. Rero ushobora kutabona basili cyangwa umwenya ukabona ibibabi bya kokomayire. Ibibabi bya kokomayire nabyo bishobora kugufasha, aho kokomayire ifasha mu guturisha imikaya y'inda no kugabanya ububabare mu gihe cy'imihango. Hanyuma ukuntu iyi kokomayire ugomba kwikoresha ni ugufata ibibabi bya kokomayire, nurangiza ubifate ubishyire mu mazi ashyushye, nurangiza ubitegereze iminota 5 cyangwa 7, nurangiza unwe icyo cyayi inshuro 2 ku munsi. Menya yuko iyi kokomayire ibashije kuba
yakuvura ububabare mu gihe cy'ukwezi. Rero ushobora no kutabona ibyo ngibyo ukabona icyayi cya rosemary nayo igomba kurushaho kugufasha mu kugabanya imikaya y'inda no mu gihe urimo uraribwa cyane. Ikintu bigomba kugufasha ni uko ugomba gufata ikiyiko cy'ibibabi bya rosemary, hanyuma nurangiza ubishyire mu mazi ashyushye. Nyuma y'ayo mazi ashyushye urangize unwe inshuro imwe cyangwa ebyiri ku munsi. Icyo gihe birushaho kugenda biba byagufasha. Rero ushobora kubona kimwe muri ibyo ngibyo twagiye tubabwira. Hanyuma ukuntu uba ugomba kubikoresha bityo gihe urimo urabikoresha ni ukwirinda ibintu byongera ububabare. Irinda ibiryo bikungahaye cyane ku isukari ndetse no ku mavuta mabi igihe uri mu mihango. Ndetse nurangiza ufate agatambaro gashyushye ugashyire mu mazi ashyushye, nurangiza ushyire ku nda. Icyo gihe menya yuko urimo urivura cyane ububabare bwo mu kwezi. Hanyuma nurangiza wirinde kurya ibiryo bikungahaye ku mavuta ndetse no ku binyasukari, ahubwo wihate kurya ibiryo bikungahaye ku munyu wa magnesium, twavuga nk'inyanya, avoka, imboga rwatsi, ndetse n'ibi birafasha cyane mu kugabanya ububabare mu gihe cy'ukwezi. Niba rero bino bimera wabashije kubyumva, iyi video ntigucike ndetse ntuzongera kumbwira ati wongeye kuribwa cyane. Menya yuko uyu ni umuti wakoresha ukarushaho gutuma wakuvura ibibabare byinshi bigiye bitandukanye. Rero reka duhure mu yindi video itaha mbereka byinshi bigiye bitandukanye ku bimera ushobora gukoresha ukivura indwara zigiye zitandukanye. Ngira ngo ku miti mwagiye mubona narayibakoreye kandi shimira cyane ku bantu babibonye bikabagira akamaro ndetse niba bitere utwatsi bakagenda barushaho kubikoresha. Hano ni ku Ikibazo TV, niho tubagezaho amakuru yizewe twifashishije ibimera mu kubagezaho kugira ngo tugire ubuzima bwiza muri society. Sharing iyi video ndetse ukandi like niba wayikunze, ndetse unasharinge inshuti zawe kugira ngo nazo zimenye aya makuru. Icyo gihe uba uzifashije mu kumenya ndetse no kugira amagara mazima. Ndabakunda cyane, reka duhure mu yindi video itaha mbereka byinshi bigiye bitandukanye ku miti igiye itandukanye. Ntuzacikwe n'undi muti utaha. Bye bye.